We kambwire wa mugabo, tubahane gato. Je nawe ubundi turazanye kugira ngo uze unyikoreshaho, cyangwa iyo ndebye ntawe ariko ubundi nta kintu uri kubona. Ko iriya shyamba si No, ryeru? Ishyamba si ryeru. Ese bose ubona ari rero ryeru? Ntukamenyere. Ni icyatsi. Naho nyine. Oh my God. Abagabo, reka. You can be prosecuted for that. Njye naho nje naburaga kukwiba, kuko ntuzi nakwizizicwa njyewe n'inzara. Ngenda kwiba naho nibye bakeya ndagata, ariko ubundi ko cyabi naturutsemo neza nkasanga garafurere yaragafashe muri Kigali, ntaho ubuyobozi wunjyana nkareka kuja ndacumuraga amazu y'abandi. Ariko ubundi ehe, dore ka gafunguruzo. Ko iriya shyamba si ryeru? Dore ka gafunguruzo ganje gasha kabinkoreraga. Ese bose ubona ari ryeru? Yagaga ngaka nagagurishije, nagacurishije hajya kwa mu cyuma cy'inyundo. Yagaga ngaka nagacurishaga hajya kwa, ariko aka ngaka iryama ku mari, kuko aka ngaka gafunguraga kuri rwa duvuri gutoya cane, nanjye nakubitaho umugeri kagaturika. Gajyaga nogo nagakoreshaga ragahehe n'indayaka yashaga gacura, ariko aka ngaka gacuragwa na ragati. Ragati ni wowe womaga kubita icyuma ndagacura, nanjye iyi serire naje nawe ndayereka ukuntu njyewe ndi mubi cyane. Sha, ariko ko mbona n'amagazina nangiye kuja ndakibagirwaga, ntaho naba nabaje gushiragamo imikoni. Eh? Ko jewe nabonye niyo ngiye kubigira neza nkuramo mbuto wasanga zirimo kunyisoba, ariko naho nibye bakeya nawe shakago naho ndagusubiza ku isuka pe cyane. Nje niwo mukino ngufitiye njewe migo naho nanje nahari njyewe, uteye ubukene kandi nje naho kugira ngo nsabirize cyangwa nje gukoraga ubutinganyi muri iyo za Kigali, nazaga nkaja ngutoboraga, nkaja ndoboraga amazu da. None ko naho ndiba ngo baje bafata, nkaje nkwereke sa cyuma cy'inyundo. Ubundi ni wowe wogiraga urufunguruzo kojoga ruhitaga rupanura ndagasa shakanje aha none mwobibonye, ariko nobosakuzaga cyane bwa migozi gagaganyuza cyangwa ukanyitambise kagahita kankuraga n'iriboti, ariko ntaho gahari pe, ntaho gahari. Ega nanjye mba nakaneko ngaho ndimwere, ariko naho numva ibintu biri kumpindagura mu mubiri, kagozi yaba ari buze kuza amereraga nabi naho mbwira. Ariko shahu niko bimera, umujuraga wese iyo agiye kwibaga abanzaga kujagiraga ubwoba. Ako ririya shyamba si ryeru? Urabona ishyamba si ryeru? Ese bose ubona ari ryeru? Ni icyatsi. Nugera Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. God have mercy upon us. Ikibazo gituma umuntu ashiraga ubwoba kirasakuzaga cyane, kandi shaho naho naho amagambo nta cya migozi kijya gifunga kabiri, ubu wabona hasigayemo n'akandi kanini kajya. Hasigaramo irindi rimwe ndagakubite, ntaho bari buhite baja banyumva. Ntabwo banyumva. Ako ririya shyamba si ryeru, ishyamba si ryeru. Ese bose ubona ari ryeru? Ufite umutima N'icyatsi. urakomeye, yego. Ndakwibaga sha Miko, ndakwibaga pe, ntabwo ukunda. Oh my God. Ariko genda bahinga mwogorwa genda uguma. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. God have mercy upon us. Nureba n'ayo masafuriya bara Akaririmbo nari ndi kureba kari gasekeje. Baba we, ariko buramvuye muri tuwarete nihishira. Oh my God. Ko na ariko Oh my God. Ibintu ndi kubona, ndi kurota cyangwa? Ariko abajura muri iyi minsi, hari umuntu wababaza ubwoba. Njyewe migozi nta muntu ujya unyiba, ndakwizirikira sha. Buretse nanjye reka nze ndebe ikintu ugiye gusohoramo aho ngaho, ndahari ewa ye. Ariko ubundi uriya siro Nureba n'ayo masafuriya bara uretse nanjye kanicara aha ngaha ndebe. Ariko ubundi arabizi ko ndi umwana wa Rutsinga, Rutsinga akaziriko. Uretse sha, uraje urambona mwene nturusu, urumva uraje urambona. Ariko kitaza no gukebuka kikambona, ntabwo mubizi ko ari n'ikijura. Uretse kabanza nsubire hano inyuma gato, n'ubundi ndaba ndi kukureba. Uyu munsi turagera nayo do mama bisuki, ndakurihisha n'ibyakari murore ewa shaka ngiye kubaho neza se sha, reka ngwike. Bo ku kijyanye nyine na Bibiliya, ko iki ngiki cya Bibiliya muri Yakobo, muri Yakobo. You think say you dey wise? Ndaje, nta kibazo, ndaje, nta kibazo. Ntabwo naguma no kujya nzereraga mu nzu, ndaje mpite njyana kino kirakutopusha. Uzi ko ari na kizima? Ariko naho nabyiyumvisha ubuze n'ubwo yarayikuye nawe yarayirashenaga, ariko naje mwerekezaga umuji ajya mu You think say you dey wise? Ndaje, nta kibazo, ndaje, nta kibazo. Action. Roje utiruka, Roje uti hagararaho, hagararaho. Njye nawe turagira nayo, njye nawe turagira nayo, uti uta yakashana utiruka, utiruka, utiruka. Oh my God. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Hagarara, hagarara. Shanje ntawo nkanga nje. Hagarara. Nose njewe ntawo mpagarika wose wewe izena ntawo njewe ino baranzi, njewe ndi umusirimu, baranzi cyane. Ntawe ubona ukuntu mba nambaye ka ntawe wiyambika utuntu nk'utw'abana, nje ntabwo mvugana n'abana cyangwa abantu. Nureba nawe amasafuriya bara. Kambwira wa mugabo kubahanaga pe, je nawe ubundi turaziranye kugira ngo uze unyikoreshaho, cyangwa iyo ndebye ntawe, ariko ubundi nta kintu uri kubonamo. Je nawe nagukubita je ntukamenyere, je naho nyina na ako wakagabo, reka nkubwire, je naho banyweragaho abiri unasikia wewe? We. Oya we sita, je ntaho nokongera kubigusubiramo, je mbisubiyemo nahita ngutera urushyi muri ayo mabwene ngo ni amatama. Wowe ujya ugira amatama wowe, imbwa nkawe sa. Kugenda nkunda guhura n'umwaku cyane. Ubu Ariko ririya shyamba si ryeru, ishyamba si Ubu ni gake. Ese bose ubona ari ryeru? Oya. Ni icyatsi. Oya, nase nawe wojaga icyo kintu, oya, ntaho se ari we twarahagararanye nona nose iki kintu gikuye ajya kijya kigira we nakindebe. Jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Ibuye rinywemo nyababyeyi mu kirenge we. Nureba nawe amasafuriya bara. Ariko ntacyo ndamufata. Oya ndimba, oya, ntawe uri imbwa, ndabivuze, ntawe uri imbwa pe. Aha, ngize imana ndagufashe, ndagufashe, witonde, witonde. Umva ikibazo cyane. Nyine uretse banza wumve afande, banza wumve. Uyu avuye hano mu gipangu hariya iwanjye. Wowe itonde, itonde. Think say they wise. Tonde we. Eh. Hanyuma. No. Vuga hanyuma. Afande, wamubonye? Hanyuma. Wamubonye ukuntu bigenze ara Oya afande. Itonde numva, itonde numva. Buretse mbanze mvuge, buretse afande, buretse njye mbanze mvuge. Uyu nguyu, ibi ngibi uri kubona, ibi ngibi uri kubona, oya witonde, n'ubundi ntabwo wayirenza. Vuga gake, vuga gake, vuga gake, vuga. Afande, reka mvuge gake ntacyo, sibyo? Reka mvuge gake. Uyu nguyu yagiye mu nzu yanjye ndi kumureba vis-à-vis mvuye kuri toilette, urumva? Do nari nanaje natabifunze neza, noneho arifata arinjira mu nzu yanjye. Iyi mashini narayimweretse, mubwira ati ngenda ashaka amafaranga, urumva? Oya. Oya, ariko wambwa we kandi wa ariko nawe. Nawe vuga twumve. Oya, ariko vana, ngenda nakubwira, ariko vana nawe uri kubona iyi mbwa nk'iyi ngiyi mbese waba urabona yarize, kandi je narize nahita nakubwira. Dore iyi ngiyi bayita sikirisi, iyi ngiyi bayita yita na za kinyuguti n'ibindi n'ibindi, ngaho navuga ibintu ukuntu. Zana hano, zana hano. Oya, ariko- N'ubundi ni iyanjye, ni njye wayiguriye amafaranga yanjye. Jewe nkubwije ukuri. Umva sha, toka. Silence, s'il vous plaît, muceceke. Ariko iki kintu. Computer ni yawe? Ni iyanjye, ni iyanjye. Computer ni yawe? Ni iyanjye. Computer igira ibice bingahe? Igice cya mbere kompiyuta igira, ikintu gituma kompiyuta uko ikora, ni imisokoro, ni imisokoro da, ni imisokoro. Oya. Ariko nawe wumva ko iki gihumbi None se hari kompiyuta itagira imisokoro wagicucu? Cyarawerawere, iki ni Nta kompiyuta itagira imisokoro we. Wambawe nawe. Ceceke! Kugera Umva sha, bitonde. Ariko nawe wabona igihe nare nkwihore. Tetwa. Umva sha. Sinaho nywera abiri. Ceceka nawe. Afande. Umva we. Ndakumva. Bite? Bite sha? Byiza fandi. Makuru. Ni meza fandi. Abantu bazi muri iyi karitsiye. Uyu nguyu se, uyu nguyu azi. Ceceka mbesire. Ukuntu niyubaha. Ntabwo ubazi. Irera. Urabona aba bantu ko ari babiri, ari ndi mujura? Wowe uzindi. Wowe uzi gisambo. Wowe uzi petwa. Kuri iki ngiki cya Bibiliya muri Yakobo.